Yego, ubwo se muri njanga mujye. Muri njanga mujye. Ahubwo se fande, ni karibu. Karibu. Aha se urabona ari muri salo? Nyine twari tugiye Mugiye kurya? koga. Subira inyuma. Jya inyuma ari. Mugiye? Tugiye koga. Gute se muza koga hano? Nyine urumva abandi boze mbere yacu, hari ibyo twari tukiri gukora. Ntabwo byakunda rero. Ntabwo byakunda. Se fande, umukobwa koko ko nawe ubizi, umukobwa yamara umunsi wose atarakaraba? No, mugende mukoresha amazi munywa. Yaba ari ayo mu icupa ukarabe, ntabwo byemewe. Gute se umuntu adakarabye umubiri wose? Ese gute mutubahiriza order ya fanda? Reka tujye koga, ni ukuri afande. Mwese ubwo twakoresha ariya mazi makeya, uri kumva twakwitawaza gusa. Eh? Shaka twitawaze gusa. Muzi ikibazo gihari? Ntabwo ndi bubakundire. Eh? Aha hantu mwari mubona baharinda? Mwajyaga mubona baharinda? Nyine ko waje kutubangamira. Naje kubabangamira? Hanyuma se babasubiza bikagira inzira. Ntiriwe mvugana namwe. Kandi ko mbizi ko mwasubirayo. Iminota 2 yonyine. Ntabwo mwasubirayo? Iminota 2 yitubarire. Ntabwo mushobora gusubirayo? Oya, twagendaga. Mwajya. Twanagenda kutubabarira. Aha ngaha rero hagiye guca umuyobozi. Urumva? Ntabwo byemewe rero. Ni ukubagirira ibanga mu koga, ariko mujyemo muvamo. Vuba twiruka. Ikibazo. Ubwo uko ijisho rihumbye rihumbura, aba ariko mbona mwinjiye muze gute? Tunasohoka. Munasohoka. Mwihute. Fande, reka twanagutamo. Asoni. Umva se Mishu, afande uriya mufande isoko abonye. Shaho ni keza kandi karacyari gatoya. Urabona nyine kari mu myaka yacu. Gusa uwagakarangira akanyobwa tukagatama. Ko mbonye kari sérieux, wabonaga ukuntu katureba. Ko ari sérieux, ubu ngubu wazunguza icyo kibuno nanjye manura gutya twibere. Ndagenda, urumva, mva mubwire, ndagenda mpite noneho muzunguriza gutya, turebe noneho kadahita Nyine abibona. nanjye nibyo ndi kukubwira, ariko ninjye ubanza. Iyi ubanza. Njye wa mbere, urumva wowe. Naza abona wabanjije, wabona unanabanjije ngewe wa nyuma, akaba ari njye ahita yemera. Nyine nta kibazo. Ikibazo wowe nuko yaza avuye kuri wowe yananiwe, njye nkabura uko nigira gahunda. Reka tumurembuze. Murembuze. Ari kukureba, ari kukureba. Agiye kuza, agiye kuza, agiye kuza. Ndebera, nabibonye. Ese ubundi twari tuje koga ko twagira ngo tugaseduza? Ni keza shaho. Ni keza, karacyari agasore, ndabona kari. Ko katinze yaje arakubonye, ari kundeba. Niko. Njye nabwire koga vuba vuba. Kuki mudasohoka? Harabura iki? Nyirafande. Afande iki? Tujya kunywaho. Wajya uba romantique. Nabahaye iminota ingana? Nyine wari waduhaye 2, ariko tutakubeshye twakurebye kuva kare turi hariya. Mbwiye iki? Mumbije kangahe? Nyine wajya uba romantique, ariko wabaye romantique ko tungana, turi mu myaka imwe. Ubu urabona. Nyine twahereye tukureba, buriya twakurungurukaga turi hariya. Ngo ngana namwe njye. Nyine. Mwajya mureka kubaha uko ari. Nyine turi mu rugero rumwe, twarebye nyine tubona twebwe nawe. No! Tubona nyine twanagutamo. Mwajya gute? Nyine tukagutama. Twaguha happiness. Muzi ikintu ngiye kubakorera? Ndabakingirana n'aha ngaha. Muri douche. Eh, kuko mudashaka gusohokamo. No! Ko nta kinga nyine, arakinga turi Ntabwo kumwe nawe. mushaka gusohokamo, icy'ingenzi ni uko gusohoka bidashoboka. Genda bakingirana n'aho ngaho. Tugende keza. Wowe nta kintu wumva. Mwaje koga, mwaje kwiga. Nyine ntabwo twari tuje koga, twagira ngo tugire nyine ibyo dukora. Mukora ibiki? Nyine twebwe nyine nawe. Mwebwe nande? Turabure se tubikubwire nyine icyo dushaka? Ngo natwe. Ibyo ndimo murabizi? Uwo ndiwe muramuzi, muramuzi ubundi. Iminota mike ngo natwe. Turamuza ko nawe usa ufite umubiri se, wowe si uri umuntu. Ni icyo abakobwa bakora. Umva mbabwire. Nta minota mfitemo hano, turumvikana? Ntacyo ndeba, ntacyo ndeba, ntabwo ibyo no, ntabwo ibyo byamara. Ahubwo mu maguru mashya, gusohoka ni ingenzi. Gukomeza kunzengereza nanjye nzabamerera nabi, murumva? Ukuntu umuntu yari yanagukunze, none n'ukuntu nameze. Igihari rero gikomeye, mbare gatatu. Ubwo uravuze ngo tugende, nta kintu twakora? Mbure umuntu, mbone ivumbi. Afande. We, ntabwo ibyo mvuga, ntabwo mpamvu ikibazo.